Muraho neza, nitwa Jean Paul, amazina yanjye yombi ni Uwuremeye Jean Paul, nkaba ndi umutetsi kuri YouTube channel yitwa Jean Paul Food. Nkaba nagiraga ngo mudufashe, mudushyigikire mukanda subscribe na share na like, kugira ngo mudufashe tubashe kugenda tubagezaho ibindi bintu tugenda duteka, kugira ngo mubashe kwiyunguraho kwiga uko mwajya mwifashisha mu rugo, ngo zanyu, cyangwa se mwigisha n'abakozi banyu mu ngo, kugira ngo batekere neza, ari amasosi, gukora amasalade n'ibindi wateka nk'inyama, gukaranga utuntu twose twiza, gukora amaburete, amandazi, ese ikintu wese cyose wakumva ukeneye, ari umukati, ku buryo twagufasha kubikwigisha. Uramutse ushaka ko twagufasha kubikwigisha, waduhamagara kuri nimero 0788561031. Iyo nimero yacu niba iriho amazina yacu, kandi mwibuka ukanda subscribe na share na like na comment mutayibagiwe. Kandi turabashimira cyane inkunga mugenda muduha. Ibyo tubashije kugeraho bike bike bizagenda bizamuka. Murakoze. Ni Jean Paul Food. Wajya kuri YouTube channel yanjye ukandikamo, ukandika kuri YouTube, ukandika Jean Paul Food, uhita ubona channel ebyiri, uhita ubona ahantu hariho sub 1002, uhita ukanda aho ngaho, ugahita unkurikirana ibyo nkora byose, byagufasha muri ibyo ngibyo. Murakoze, sawa sawa. Murakoze cyane.